igakora ibyo twebwe tudashoboye, igakora ibyananiranye. Birashoboka ko aho waba unaniwe ufite ibigeragezo bitandukanye, ariko reka ngubwire ngo Imana yacyafite imbaraga zo gukora, Imana yacyafite imbaraga zo kukugwanirira. Birashoboka ko warwanya urugamba kenshi ukabura wakuneshereza, ariko reka ngubwire ngo haracari ibyiringiro, haracari imbaraga z'Imana, haracari ubutabazi bw'Imana. Tope esta ya bonesire. Yesu akugirire neza, Yesu akwambitse imbaraga. Wowe uri kunyumva mu bihugu bitandukanye, mu ngeri zitandukanye, reka ngubwire ngo Yesu afite ubutabazi. Elewanse nta muntu numwe wigeze umutakira. Imana inanigwe kukurengera, Imana inanigwe kugutabara. Yesu akugirire awe gipfundikiye, Yesu azagipfundura. Imana ikugirire neza. Aho ikibazo cyawe kikunaniye, Yesu azagisobanure, Yesu akugirire neza. Nakomeje kumva ijwi riri kumbwira ngo nimbwire umuntu ufite ideni muri banki. Yanyetse abantu bagize muri 5 bahuje ikibazo cyo mu mabanki. Yesu ari kumbwira ngo nimbabwire ngo mwashatse inzira murazibura, ariko Yesu aje guca inzira kugira ngo Imana igutabare. Eto pesta ya bonesire. Yesu azanye ubutabazi bwihuse cyane kugira ngo Imana ikurengere, kugira akagenda kaduhembura aho twari tunaniwe, aho twari turushe. Yesu akaduhembura aho twari tubona ibibazo bikomeye, Yesu akaza kabisobanura. Reka ngubwire ngo Yesu aze asobanura ibyawe. Amen. Yesu asobanura ibyawe byari bibuze. Esta ya bonesire Gustine vo sanse do veriasire. Warubuze igisubizo, warubuze ubutabazi, ariko reka ngubwire ngo Imana ikoherereze marayika yinjire mu byawe. Byari bikunaniye, wari wihebye, wari ucitse intege, utekereza ko nta murengezi, ariko Yesu arahari, harakigere. Imana ishimwe cyane. Amena. Wowe unaniwe, wowe wihebye, wowe urwaye, wowe umaze igihe kinini uri ku gisasiro, Imana iri kumbwira ngo dusengane Imana, kandi hari icyo Yesu witeguye gukora. Imana ikugirire neza. Tope estance tayi bonesire Gustine vo saibone. Hari umugisha Imana imanuye kuri bamwe bari bihebye, bacitse intege, batekereza ko nta butabazi, ariko ubutabazi burahari. Imana igidutabara ibona bikomeye, kandi reka ngubwire ngo na nyuma ya 0 Yesu ageze ute, Yesu arakora. Ijuru n'igihugu cyacu cyuzuye mw'amahoro, mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeraniye. Umukiza azahanagura amarira yacu yose, tuzanezererwa igihugu yadusezeranyije. Amen. Turabashuhuje abakunzi bacu, abakunzi b'Umuremyi TV. Imana ibaho umugisha. Twongeye kugaruka uyu munsi, ni umunsi mwiza Imana yaduhaye kugira ngo twongere kubaho, yaduhaye ibyiringiro byo kugira ngo tubeho. Turizera ko namwe rero Imana ibarinze, turizera ko Imana ibashoboje, natwe iradushoboje, kandi twongeye kubishimira. Abo mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali, turabashuhuje mwebwe mwese. Namwe abari muri diaspora turabashuhuje. Imana ibaho umugisha. Muri uyu mwanya rero tugiye kumva ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana mukunda cyane. Turagushuhuje rero umukozi w'Imana. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Umeze mute? Meze neza. Mwarakize se ko mperutse numva ngo mwararwaye? Twarakize. Yesu arimo agenda ashiramo ka pause. Yego. Ubwo rero ni umukozi w'Imana, n'ubundi araza kubibwira. Turaza gutangira n'ubundi dusenga Imana kugira ngo Imana ituyobore muri iki kiganiro, kuko n'ubundi ntago kwiyobora ubwacu, kuko
iyo tuvuga ijambo ry'Imana twamamaza ubutumwa bwiza bw'Imana, tuba dusabwa kugira ngo dusenge Imana noneho nayo ituyobore muri iki kiganiro, kuko ntabwo twiyobora. Imana ibaha umugisha rero, reka dusabe umukozi w'Imana n'undi adusengera Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Ni karibu umukozi Mana w'Imana. data wa twese, Imana igira neza, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutwari, Haleluya. umukozi w'umuhanga, uri ibyiringiro byacu, ubwugamo bw'umugaru, kandi uri Imana idasaza ngo witwaze akabando, izina ryawe rihabwe icubahiro. Hanyuma turakwinginze ngo ubane natwe muri ibi biganiro, abantu barumva icyo umwuka w'Imana dutegetse kuvuga. Turakwinginze cyane kugira ngo data wa twese abari bucumve ntigice mu gutwi ngo gihinguke mu kundi, ahubwo kizatubere imbamba n'urwego bizatugeza ku gakiza. Nyakubahwa Imana, udushigikire muri byose, uturengere, utugirire neza. Umwuka w'Imana abane natwe, izina ryawe nirishimwe. Gumana natwe kandi uturengere, ko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana rero ibaha umugisha, n'ubundi tugiye gutangira no kumva ijambo ry'Imana. Umukozi w'Imana aratwibwira, n'ubundi muramuzi ku macano menshi cyane, kandi ibyo avuze turabizi ko bibubaka kandi bibakomeza. Ni karibu umukozi w'Imana rero, n'ubundi n'icyo Imana yakushyize ku mutima. Imana ibaha umugisha. Hanyuma nitwa Zeninga Christina Muranzi, muri inshuti zacu. Imana iduhane umugisha. Hanyuma reka dusomane ijambo ry'Imana. Dusome mu gitabo cyo mu Kuva, ibice ni 2, duhereye ku murongo wa mbere turageza ku murongo wa 8. Kuva ibice 2 umurongo wa mbere kugeza ku 8. Haratubwira ngo, umutwe w'amagambo aravuga ngo Mose aravuka, umukobwa wa Farawo aramurera. Ngo Mose aravuka, umukobwa wa Farawo agira ute? Aramurera. Yego. Ibice 2 umurongo wa mbere aravuga ngo, umugabo wo mu muryango wa Lewi, umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi, arongora umukobwa wa Lewi. uwo mukobwa asama inda, abyara umuhungu. Maze abonye ko ari umwana mwiza, ngo amaze kubona ko ari umwana mwiza, amuhisha amezi 3. ngo amuhisha amezi 3. Ananiwe guhora amuhisha. Yego. Amubohera akato gapfundikiye. Ananiwe guhora amuhisha, ngo amubohera akato. Haleluya. Amina. Gapfundikiye. Ngo gapfundikiye. Mu ntamyi agasiga ibumba, ngo agasiga ibumba n'ubushishi, ngo n'ubushishi ashyiramo uwo mwana, ngo ashyiramo uwo mwana, agashyira mu rufunzo, ngo agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi, mushiki we aramwitarura, ngo mushiki we aramwitarura, ngo amenye akiri ngo nuko amenye ikiri bumubeho. Haleluya. Amina. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi, umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu rufunzo. Abajabe bagendagenda ku nkombe y'uruzi, bagendagenda ku ngombe y'uruzi, abona kakato mu rufunzo, babona kakato hehe? Mu rufunzo. Atuma umuja we kukazana. Agapfunduye abonamo uwo mwana. Umwana ararira, aramubabarira ati, uyu ni umwana w'Abaheburayo. Mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati, sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayokazi, ngo amukurerere. Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati, nuko genda umunzanire. Umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati, uyu mwana umunderere, ndaguhemba. Uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera.
umwana arakura, uwo mwana arakura, amushyira umukobwa wa Farawo, amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose, ati ni uko namukuye mu mazi. uko niko namukuye hehe? Mu mazi. Imana itugirire neza cyane, mu mvugire ngo amen. Amen. Yesu akugirire neza, Yesu akwambika imbaraga. Wowe wumvishe iri jambo ry'Imana, birashoboka ko uyu munsi wa none Imana ikuntumyeho. Yesu akugirire neza. Wari wihebye, ucitse intege, utendeburitse, ariko ijambo ry'Imana rivuze iki? Ijambo ry'Imana rivuze iki? Ijambo ry'Imana riravuze ngo nuko umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Yesu atugirire neza. Ngo nuko ngo babyara umwana, ariko muri uko kubyara umwana ngo mama wiwe yarariraga akavuga ngo mana umbabarire singabyara umwana w'umuhungu, kubera ko muri ico gihugu bahigaga abana b'abahungu, barabahigaga cyane, umuntu wese wavukaga ari umuhungu baramwicaga. Yesu atugirire neza. Ngo nuko nyina w'uyu mwana ngo asaminda, ngo arikagahora asenga abwira Imana ngo mana uzambabarire sinkabyara umwana w'umuhungu. Ngo nuko igihe kigeze abyara umwana w'iki? W'umuhungu. Ngo amare kubyara umwana w'umuhungu, ngo nuko arera akavuga ngo mana birashoboka ko bazamunyicira mu maso, birashoboka ko bazamwica mureba. Nuko nyine agira ikibazo. Ngo umunsi umwe rero ngo arangije mu buhira kato. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo amubohera kato, ngo amaze kukaboha, ngo arangije ashiramo wa mwana. Imana itugire neza cyane. Ngo amare gushiramo wa mwana, ngo nuko ngo ananiwe guhora amuhisha, garagenda mujyana hehe? Mu rufunzo. Ngo ageze mu rufunzo, ngo mushiki we aramwitarura, ngo amare kumwitarura, ngo Imana isanga umukobwa wa Farawo. Haleluya, Yesu akugire neza cyane. Imana igikora ibitangaza, igakora ibyo twebwe tudashoboye, igakora ibyananiranye. Birashoboka ko aho waburi wabunaniwe ufite ibigeragezo bitandukanye, ariko reka ngo ubwenge Imana yacyafite imbaraga zo gukora, Imana yacyafite imbaraga zo kukugwanirira. Birashoboka ko warwanya urugamba kenshi ukabura wakuneshereza, ariko reka ngo ubwenge ngo haracari ibyiringiro, haracari imbaraga z'Imana, haracari ubutabazi bw'Imana. Tope esta ya bonesire. Yesu akugire neza, Yesu akwambika imbaraga. Wowe uri kunyumva mu bihugu bitandukanye, mu ngeri zitandukanye, reka ngo ubwire ngo Yesu afite ubutabazi. Elewanse nta muntu numwe wigeze umutakira. Imana inanigwe kukurengera, Imana inanigwe kugutabara. Yesu akugirire neza. Imana ibuza umukobwa wa Farawo amahoro, ariko haleluya, Yesu agira ibyo abuza amahoro ku buzima bwawe. Yesu agira ibyo abuza amahoro kugira ngo ubone ubutabazi bw'Imana. Yesu agira ibyo abuza amahoro kugira ngo ubone ubutabazi. Yesu akugirire neza. Ngo nuko ngo Imana ibuza umukobwa wa Farawo amahoro, amanuka mu rufunzo. Igibibuza amahoro, igibuza abanzi bawe amahoro kugira ngo ukunde ubeho. Yesu akugirire neza. Ngo nuko hageze ku rufunzo, mu by'ukuri yamanutse mu rufunzo suko hari ibwami hari habuza amapusini, yari ahari, ariko Imana imubuza amahoro. Ajya mu rufunzo, aramanuka ajya mu rufunzo agiye kwiyuhagira. Ngo ageze hari ku rufunzo, ngo abajabe ngo mu gihe bari gutambagira urwo rufunzo, ngo babona kakato karimo umwana. Yesu atugirire neza. Ngo nuko barakazana, umukobwa wa Farawo agapfunduye asanga harimo umwana mwiza, ararira. Yesu atugirire neza. Ngo nuko mushiki we ngo burya uzarebe kwegera umuntu w'umwami bisaba izindi imbaraga, ariko haleluya, bisaba izindi imbaraga. Bivuge ko nawe yagiye yikandagira kugira ngo agere ku mukobwa w'iki? W'umwami. Ngo nuko amare kumugeraho, arangije aramubwira ngo mbese ntabwo ngo reka ngo ushakire umuntu wo kukurerera uyu mwana. Umukobwa wa Farawo aramushimira, ngo aramubwira ngo genda umuzane. Ngo aragenda aramuzana. Yesu atugirire neza. Aragenda azana nyina w'umwana, ariko Yesu akurengere cyane. Aho ikibazo cyawe gipfundikiye, Yesu aza gipfundura. Imana ikugirire neza. Aho ikibazo cyawe kikunaniye, Yesu aza gisobanure. Yesu akugirire neza. Nakomeje kumva ijwi riri kumbwira ngo nimbwira umuntu ufite ideni muri banki. Yanyetse abantu bagize muri 5 bahuje ikibazo cyo mu mabanki. Yesu ari kumbwira ngo nimbabwire ngo mwashatse inzira murazibura, ariko Yesu aje guca inzira kugira ngo Imana igutabare.
eto pesta ya bonesire. Yesu azanye ubutabazi bwihuse cyane kugira ngo Imana ikurengere, kugira ngo Imana igutabare aho imbaraga zawe zari zishiriye. Urimo wibaza ngo mbese bizagenda gute, urimo wibaza ngo mbese ubutabazi buzava he. Yesu azanye ubutabazi, Yesu azanye imbaraga zo kugira ngo akurengere. Wari winjiye muri gereza ariko Imana irakurinze kugira ngo utinjira muri gereza. Imana irakwishuriye, Yesu akugirire neza. Ikindi kandi Imana yanze ko bateza inzu. Yesu agufashe cyane, ubutabazi bw'Imana buracahari, imbaraga z'Imana ziracyahari. Yesu akugirire neza cyane, Yesu akwambika imbaraga, kandi Yesu yongere akugarukeho, akubera ibyiringiro. Imana ishimwe. Hanyuma ngo nuko barangije muri make ubwo baragiye bavugana ibiciro. Aleluya. Amen. Baragiye bavugana ibiciro. Ni nyina w'umwana arangije aramubwira ngo mujyane nzajya ngira ute ndaguhemba. Mu bigaragara yamuhembaga ku kwezi. Aleluya. Amen. Akagera mwonza kandi ni umwana wiwe. Reka ngubwire ngo Imana ishimwe, haracyari ubutabazi. Ushobora gutekereza ko ubutabazi bw'Imana budahari ku buzima bwawe, ariko reka ngubwire ngo ni ukuri, Imana izanye ubutabazi. Yesu akugirire neza. Amen. Ngo nuko ngo aragenda aramurera, akajya mwonza ari umwana we. Ijambo ry'Imana riravuga ngo uyu mwana amaze gukura, ngo nuko arangije aramufata amujyanira umukobwa wa Farawo. Yesu akugirire neza cyane. Amen. Ariko amen. Amen. Amujyanira umukobwa wa Farawo, ngo arangije amwita Mose. Ngo uko niko yamukuye hehe mu mazi. Yesu akugirire neza cyane. Reka nkubwire ngo ageze ibwami, mu bigaragara Farawo yaramubajije, avuga kubera iki abana b'abahungu bose twavuze ngo bazabica. Ariko haleluya. Amen. Hanyuma umukobwa wa Farawo amubwira ijambo rikomeye, aramubwira ngo niba ushaka kumwica uzane ingota yawe utwicane twembi. Imana imurerera ibwami, arakura. Imana itugire neza cyane, agubwa neza ari ibwami. Yesu rero nakajya twimana, akagenda akaduhembura aho twari tunaniwe, aho twari turushe. Yesu akaduhembura aho twari tubona ibibazo bikomeye. Yesu akaza akabisobanura. Reka ngubwire ngo Yesu aze asobanura ibyawe. Amen. Yesu asobanura ibyawe byari bibuze. Esther ya Bonesire Gustine Vosanse Doveria Sire, warubuze igisubizo, warubuze ubutabazi. Ariko reka ngubwire ngo Imana ikoherereze marayika yinjire mu byawe byari bikunaniye, wari wihebye, wari ucitse intege, utekereza ko nta murengezi. Ariko Yesu arahari, haracyari ibyiringiro. Amen. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Ayiwe, mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Kandi ngukweriya yajyanywe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi. Ubw'ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Aleluya. Amen. Ubw'ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tukiri mu isi dufashe igihe mu ntambara, ariko muri izo ntambara Yesu ajya kugwanirira, Yesu akajya kurengera. Reka nkubwire ngo tukiri muri iyi si ntabwo uzabura ibibazo, nta nubwo uzabura intambara, ariko Yesu ajya ashiramo katamoro kugira ngo akurengere. Imana ishimwe cyane. Amen. Wowe unaniwe, wowe wihebye, wowe urwaye, wowe umaze igihe kinini uri ku gisasiro, Imana iri kumbwira ngo dusengane Imana, kandi hari icyo Yesu yiteguye gukora. Imana ikugirire neza.
tope estance tayibone sire gostine vosayibone. Hari umugisha Imana imanuye kuri bamwe bari bihebye bacitse intege batekereza ko nta butabazi, ariko ubutabazi burahari. Imana igidutabara ibona bikomeye, kandi reka ngubwire ngo na nyuma ya zeru Yesu ageze ute, Yesu arakora. Imana ikugirire neza abanyamakuru, na nyuma ya zeru Imana igeze ute, Imana irakora. Imana itugirire neza. Twagiye tubona Imana iturengera, tukabona Imana ituzahura, tukabona Imana Esther ya Bonesire idukura ahantu tutari dukwiriye kwikura, tukabona irahadukuye. Imana ishimwe. Tukabona Imana ikomeje gukora operasiyo ku buzima bwacu. Hanyuma rero nawe uri mu bitaro urafite ikibazo gikomeye, Imana iri kuvuga ngo ije kukurengera, Imana ije kugutabara, Imana ije kugukura hantu utarushoboye kwikura. Imana ije gukora operasiyo. Yesu akugirire neza. Tope estance tayibone sire gustinevo ele wazo penevo sanse doveria sire. Ayiwe warunaniwe, warucitse intege, ariko Yesu arahari, kandi ubutabazi bw'Imana burahari. Yesu akugirire neza. Yesu akugirire neza. Nari mvuze ngo Yesu akugirire neza. Yesu akwambika imbaraga, kandi aho wari ucitse intege, aho wari utendeburitse, aho wari ubona ufite ibibazo, aho wari ubona nta butabazi, Yesu aze ubutabaza buguye mu izina rya Yesu. Tugiye gusengana Imana. Amen. Tugiye gusengana Imana. Tugiye gusenga. Yesu agarura ibyiringiro ku buzima bwawe. Haleluya. Wari ubuze ibyiringiro, wari ucitse intege, ariko muririmbyi yaravuze ngo mfite ibyiringiro yuko igiti gitemwe congera kigashibuka, kandi kikagira ute, kigakomera mu izina rya Yesu. Yesu akugirire neza rero, kandi akwambike imbaraga. Tugiye gusenga. Mana data wa twese, Imana igira neza, Imana ifite imbaraga, Imana ifite ubutwari. Witwa Elohimu, witwa Adonai. Ijambo ryawe rirera, ijambo ryawe ni umuhigi, rirahiga rikavumbura. Haleluya. Hele wazo pe Esther ya Bonesire gustine vo sanse doveria. Ita boveniance gustine vo topene vo sanse doveria sire. Ijambo ryawe ni umuhigi, rirahiga kandi rikavumbura. Izina ryawe rihabwe icubahiro. Gumana natwe kandi uturengere. Abantu bagiye kumva ijambo ryawe ubakomeze, kandi ukomeze kubarengera. Uko niko dusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen.